nshuti bavandimwe muri Kristo Yesu, reka nezezwe no kubasuhuza mu izina rya Yesu, nezezwe no kubifuriza imigisha ikomoka ku Mana, kandi mbahe ikaze muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Turimo turakora ibyigisho bitari byinshi, ariko ibyigisho by'ingenzi Imana yifuje yuko twakumva muri iyi minsi. Nubwo tuba turimo tugenda twegera ibihe biheruka, ibihe ndetse ijambo ry'Imana rizaba ritakibasha kuvugwa, ariko kubera ko Imana ibyo byose ibyitegereza, niyo mpamvu igenda ici cyanzu ikemera ko ijambo ryayo rivugwa, ndetse igashaka ko ubwoko bwayo buribika mu mitima yabo kugira ngo rijye rikomeza kubafasha mu rugendo rwabo rwa Gikristo. Muri uyu mwanya dufite icyigisho nanone gifite intego yo kugira abantu inama, gifite intego yo kudakorombereza abantu, icyigisho gifite intego yo kudatuma abantu batekereza ko ari uburyo bwo guhangana, ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo abantu biyegurire Imana. Murabizi ko ijambo ry'Imana mu miterere yaryo rifite ubushobozi bwo gukomeretsa abantu, ariko rifite n'ubushobozi bwo kubomora. Kandi ndagira ngo mbabwire ko kimwe mu bintu bishobora kugaragariza umuntu yuko ijambo ry'Imana ryamufashije, nuko baryakoze ku kibazo cye, nubwo mbizi neza ko risigari namugiriye inama, ariko ijambo ry'Imana ritakwemeje icyaha cyawe, kubera ko niyo ntego yaryo iruta izindi, nukwemeza abantu ibyaha byabo. Murabizi neza yuko ijambo ry'Imana iyo ribo rivugwa, byanze bikunze haba hari icyiciro cy'abantu runaka riri bufashe. Hari igihe tuvuga ibintu byerekeranye n'iby'abagaturika, kandi ntabwo bari kugira ngo tubakorombereze cyangwa tubateshe agaciro, ahubwo bari kugira ngo ijambo ry'Imana ribakomeretse, ariko nanone rize kugaruka ribomora. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo Abungeri Gito. Tudafite intego yo gukomeretsa abantu, kandi tugiye kucyigisha nk'uko twigisha n'izindi ngingo, maze zikaba zifite n'ubundi abantu zireba ziri bugirire akamaro. Reka twicishe bugufi imbere y'Imana mu buryo bw'ikwibuka yuko turi abantu, turi abanyantege nkeya, ariko kandi Imana ikaba yiteguye kudufasha igihe cyose tubumbuye ijambo ryayo. Reka twicishe bugufi, duhombeke amaso, maze dusenge. Mana yacu, Data wa twese ukiranuka, udukunda, turagushimye cyane ku bw'uyu mwanya mwiza uduhaye. Tugushimiye ko wakomeje kutwitaho mu bihe byacu byatambutse, ukabara duhaye imigisha myinshi tutabasha kurondoza akanwa kacu bitewe n'ubwinshi bwayo, ukabara twitayeho mu buryo bukomeye nk'uwita ku bakiranutsi kandi tutari bo, tutanabikwiriye, ahubwo ku bwa Yesu ukabara tugiriye neza, uhabwe icyubahiro. Tugushimiye ko kandi wakomeje kudukundira kuvuga ijambo ryawe. Turi mu isi irimo umutekano mukeya, ndetse bigaragara yuko kuvuga ijambo ryawe byamera nk'aho bidashoboka urebesheje amaso y'abantu. Ariko wakomeje kudukingira ukuboko kwawe, wakomeje kuducira icyanzu, kandi wakomeje gutanga umutendezo n'amahoro, ijambo ryawe rikavugwa neza. Ndetse tuboneho no kukwishyira mu maboko muri uyu mwanya. Ubwo tugiye kwiga icyigisho kivuga Abungeri Gito, turagusabye ngo uduhe umwuka wera kugira ngo tubashe kukivuga neza, tuyobowe n'umwuka wera, tutagambiriye gukomeretsa abantu, ahubwo dukeneye gutanga inama itangwa n'ijambo ryawe, kugira ngo twese turusheho kukwiyegurira kandi tuzabe mu bwami bwawe. Utubashishe byose nk'uko imbabazi zawe zingana, tubisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amena. Tugiye gusoma isomo ryanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana mu gice cyaho cya 21 ku murongo waho wa 15. Muri iri somo Yesu yari arimo yiyereka abigishwa be amaze kuzuka ku nyanja ya Tiberia. Reka dusome amagambo ahanditse duhere ku murongo wa 15. Hari amagambo afite umutwe uvuga ngo Yesu abaza Petero gatatu ko amukunda. Nuko bamaze kurya, Yesu abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yona, urushaba kunkunda? Aramusubiza ati, ye mwami uziko ngukunda. Aramubwira ati, ragira abana b'intama banjye. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yona urankunda?
Aramusubiza ati ye mwami uziko ngukunda. Aramubwira ati ragira intama zanjye. Amubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yona urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda, nuko aramusubiza ati mwami umenya byose kandi uziko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Murabyibuka yuko Petero yari yarihakanye Yesu gatatu. Yesu nawe yamubajije inshuro eshatu yuko amukunda, kandi kuri buri inshuro yose muri izo eshatu Yesu yasozaga abwiye Petero ati ragira intama zanjye. Ndagira ngo mbabwire yuko Yesu yahaye Petero inshingano ikomeye, kandi iyo nshingano ntabwo Yesu yayihaye Petero wenyine, ahubwo nyine buri muntu wese ukunda Yesu. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Ndagira ngo mbabwire yuko icyangombwa kimwe gikomeye kandi kiruta ibindi kugira ngo umuntu ahabwe iyi nshingano, nuko abakunda Yesu. Kubera yuko niba akunda Yesu, abakunda n'intama za Yesu, nta muntu ushobora gukunda Yesu ngo yange intama ze, kandi nta muntu Yesu ashobora guha iyi nshingano atujuje iki cyangombwa cyo gukunda Yesu. Umuntu ashobora kuba yujuje ibindi byangombwa byinshi nabyo by'ingenzi, wenda akaba afite ubumenyi bwinshi, wenda akaba afite n'ibindi byangombwa bitandukanye, ariko iyo iki cyangombwa cyo gukunda Yesu kibuze muri ibyo byangombwa, ntashobora kuragira intama za Yesu, kuko byanze bikunze aramutse aziragiye yaziragira nabi. Ndagira ngo mbabwire bene data bavandimwe, uyu muntu Yesu yabwiye ati ragira intama zanjye abanje kumubaza gatatu kwa mukunda, kandi Yesu amaze kwemera rwose yuko Petero amukunda. Ndagira ngo mbabwire, murabizi yuko nubwo Petero yari yihakanye Yesu, ariko ntabwo Petero yigeze yihakana Yesu kubera kutamukunda. Ahubwo bitewe n'intege nke za kamere y'abantu, bitewe n'uburyo icyaha cyangije abantu, koko byateye Petero kwihakana Yesu. Ariko ntabwo ari uko Petero atakundaga Yesu, ahubwo Petero yakundaga Yesu pe. Ndetse Yesu yageze ku rwego yemera ko igisubizo Petero ari gutanga yuko akunda Yesu ari icy'ukuri, aramubwira ati ngaho ragira intama zanjye. Ayo magambo aratangaje cyane. Icyangombwa gikomeye ngo umuntu ahinduke umuntu uragira intama z'Imana. Ndagira ngo noneho mbasomera amagambo Petero ubwe wahawe iyi nshingano yo kuragira intama yaje gusoza abwiye itorero anabibwiye abayobozi bagenzi be. Ngiye gusoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero mu gice cya gatanu, maze mpere ku murongo wa kabiri ngeze ku murongo wa gatanu. Urwandiko rwa mbere rwa Petero ngiye gusoma mu gice cya gatanu, maze mpere ku murongo wa mbere. Hari amagambo afite umutwe uvuga ngo inshingano y'abakuru b'itorero n'abasore, ariko ngiye gusoma iy'abakuru b'itorero gusa, nubwo ni iy'abasore iri munsi y'abakuru b'itorero. Aya magambo ndayahuguza abakuru b'itorero bo muri mwe, kuko nanjye ndi umukuru mugenzi wanyu n'umugabo wo guhamya imibabaro ya Kristo, kandi mfatanije namwe ubwiza buzahishurwa. Umurongo wa kabiri, muragira umukumbi w'Imana wo muri mwe, mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinde mubikunze nk'uko Imana ishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi, ahubwo kubwo umutima ukunze, kandi mudasa n'abatwaza igitugu abo mwaragijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi, kandi umutahiza naboneka muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ahangaha turimo turasoma amagambo Petero ngo yahuguje abakuru b'itorero bagenzi be, ababwira ati nanjye ndi umukuru w'itorero mugenzi wanyu, ni nkaho yababwiye ati kandi inshingano ndi kubabwira nanjye Yesu ubwe yarayimbwiye. Ababwira inshingano ntekereza ko iremereye cyane, ntekereza yuko ukurikije ukuntu yayivuze kuyuzuza bisaba umwuka wera, ntekereza yuko bisaba koko rwa rukundo umuntu abakunda Imana. Iyo nshingano yayivuze uhereye ku murongo wa kabiri, arababwira ati muragire umukumbi w'Imana wo muri mwe, mutawurinda nk'abahatwa, ahubwo muwurinda mubikunze nk'uko Imana ishaka.
Imana irashaka ko abantu baragira umukumbi wayo atari nk'abantu bahatwa, ahubwo bakabikora babikunze nk'uko Imana ishaka, atari kubwo kwifuza indamu mbi, ahubwo kubwo umutima ukunze. Waruzi ko abantu benshi bajya mu bintu by'Imana kugeza ubwo n'ibintu by'Imana babihindura uburyo bwo gushaka indamu, maze ugasanga umuntu yakoze imibare akavuga ati abantu bashobora kujya mu kandi kazi ejo bakirukanwa, ariko akavuga ati ndamutse ngiye muri biriya bintu byo gusenga by'itorero wenda ngashinga idini, cyangwa akavuga ati wenda nkaba umupasitoro, aho hantu ntabwo bakunda kwirukana abantu. Ugasanga ibintu by'Imana yabikozemo imibare nk'uko abantu bashaka akazi muri kontabilite cyangwa bakagashaka mu zindi domene, abo bantu uko bya agenda kose ntibashobora kuzaragira itorero ry'Imana neza, kubera ko icyo kintu baje batagetinga nicyo n'ubundi bazakomeza gushaka inzira zose bakigeraho. Mujye mwibuka ibya Yuda. Yuda igihe yazaga mu itorero ry'Imana, kuhera umunsi wa mbere yariziyemo. Intego yamuzanye yari ipfuye, yari ukugira ngo azagire inyungu abona muri ibyo bintu, kandi igihe cyose yahoraga ashakisha akayira kazatuma za nyungu ze azigeraho. None uyu murongo uravuga ngo atari kubwo kwifuza indamu mbi, ahubwo kubwo umutima ukunze. Impamvu bavuga ko atari kubwo kwifuza indamu mbi ni uko abantu bashobora kujya mu bintu by'Imana koko bakabikuramo indamu, ariko atari indamu mbi, ndetse izo ndamu atari nazo baje bashaka, atari zo bashyize imbere. Umurongo wa gatatu: kandi mudasa n'abatwaza igitugu abo mwaragijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi. Nshuti zanjye, umwungeri mwiza agomba kuba adatwaza igitugu abo yaragijwe, ahubwo agomba kuba ari icyitegererezo, aba agomba gukora ibintu abantu bakamureberaho. Ni nayo mpamvu umwungeri agomba kujya imbere y'intama kugira ngo intama zijye zitegereza ibyo akora, nazo ziba ari byo ziza gukora. Yesu igihe yavugaga ibyo kuba ari umwungeri mwiza, yaravuze ngo intama zanjye nzijya imbere nazo zikankurikira. Yaravuze ati undi muntu ntizishobora kumukurikira, ati ndetse intama zanjye ziza ijwi ryanjye, ariko ntabwo ziza amajwi y'abandi. Hano rero kuri murongo wa gatatu: kandi mudasa n'abatwaza igitugu abo mwaragijwe, ahubwo mube ibyitegererezo by'umukumbi, kandi umutahiza naboneka muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Petero wari warabwiwe na Yesu amaze kumubaza gatatu ko amukunda, maze Yesu akamuha inshingano yo kuragira intama ze, yandikiye abantu bagenzi barababwira ati ndi umukuru w'itorero mugenzi wanyu, none nimuragire itorero ry'Imana mutaritwaza igitugu, icya kabiri mutagendereye kurishakaho indamu, ahubwo mumere nk'abantu bafite umwuka wera batanga icyitegererezo cyiza, kandi ibyo bintu nabyo muzabibonera ingororano muri ubu buzima. N'umutahiza naboneka muzahabwa n'ikamba ry'ubugingo. Ubu ndimo ndababwira umwungeri mwiza ibintu bimuranga nk'uko turimo tubisoma muri uru rwandiko rwanditswe na Petero, ariko ndagira ngo nanabasomere nanone mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cyaho cya 31, maze nsome ku murongo wa 40. Ngiye kubabwira umuntu bita Yakobo igihe yaragiraga intama za sebukwe Yetiro, kugira ngo mwumve ukuntu yarateye muri uwo murimo wo kuragira intama. Nubwo zari intama z'ibigaragara, ariko bifitanye isano ya bugufi n'uburyo abantu bakwiriye kuragira intama z'Imana, itorero ry'Imana. Itangiriro igice cya 31, ngiye gusoma ku murongo waho wa 40. Hari amagambo avuga ngo nameraga ntya. Ubu agiye kuvuga ukuntu yameraga igihe abagaragiye intama, muzabisoma muri iki gice cyose. Aravuga ati nameraga ntya, ku manywa nicwaga n'umwuma, ninjoro nkicwa n'imbeho, ibitotsi bikanguruka. Iyi niyo mibereho Yakobo yabaga afite igihe yabagaragiye intama. Mu yandi magambo, yabaga ari umuntu uhora ubereye maso intama, kandi we yakwemera kwicwa n'umwuma ndetse akemera kudasinzira niba ari byo byatuma intama zigubwa neza. Byasabaga ko rwose uwo muntu aba akunda Yesu, afite urukundo rwa Kristo mu mutima we. Ndetse muranibuka ubuhamya umugaragu w'Imana
Dawidi yatanze nawe murabizi ko yabaye umushumba kandi ijambo ry'Imana rimutangira ubuhamya ko yabaye umushumba mwiza. Iyo usomye mu gitabo cya mbere cya Samweli ugasoma mu gice cyaho cya 17 ariko reka nsome umurongo wa 34. Hari amagambo avuga ngo Dawidi asubiza Sawuli ati umugaragu wawe naragiraga intama za data. Iyo zaterwaga n'intare cyangwa idubu zigakura umwana w'intama mu mukumbi narahubukaga nkayikubita nkayiyambura mu kanwa kayo yamvumbukana nkayicakira kananwa nkayitanyagura nkayica. Nuko ubwo umugaragu wawe nishe intare n'idubu uwo mufilisiti utakebwe ntazapfa nk'imwe yo muri zo kuko yasuzuguye ingabo z'Imana ihoraho. Hano Dawidi igihe yaragiraga intama za se Yesaya barimo baratubwira ngo uburyo ngo zajyaga ziterwa n'intare zigaterwa n'idubu ngo maze Dawidi agahubuka yarangiza agakora ikintu wabona ko kimeze nko kwiyahura akagenda akarwana n'intare ndetse akarwana n'idubu kugeza ubwo intare n'idubu abikura mu kanwa akura intama mu kanwa k'intare n'idubu maze akabasha kuzikiza. Mbega uburyo Imana ishaka abungeri beza, abungeri bashobora kwemera kwishyira no mu kaga nka Yesu. Ndagira ngo mbanze mbahe icyitegererezo kuri Yesu kubera yuko tugomba gukora uyu murimo dufite umutima wa Yesu. Mbese ni iki ijambo ry'Imana rivuga kuri Yesu ku byerekeranye n'ubwungeri? Reka dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana. Ndifuza ko tugendana kubera yuko biri buze kudufasha. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana kandi turi buze kwisuzumira kuri iki cyerekezo ndimo mbereka. Reka dusome mu gice cya 10 ahari umutwe w'amagambo uvuga ngo umwungeri mwiza. Nababwiye umwungeri mwiza ndimo mbasomera amagambo Petero yanditse arimo avuga ibintu biranga umwungeri mwiza. Ntabwo umwungeri mwiza aragira intama azihata. Icya kabiri, ntabwo aza azishakamo indamu. Ndetse mbabwiye icyitegererezo cy'uburyo Yakobo yaragiraga intama n'uburyo Dawidi yaragiraga intama. None reka turebe umwungeri mukuru uburyo ijambo ry'Imana rimuvuga nk'icyitegererezo cya buri mwungeri wese. Reka nsome ku murongo wa mbere ariko ndi buze kunasoma umurongo wa 11 nigire hepfo gato. Reka nsome ku murongo wa mbere avuga ngo nukuri nukuri ndababwira yuko winjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akuririra ahandi uwaba ari umujura n'umunyazi, ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahurize azose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizabasha kumukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Hano urumva ko Yesu umwungeri mwiza ngo ajye imbere y'intama. Ubundi mu busanzwe abashumba b'iki gihe tuzi yuko bakunda kujya inyuma y'intama, ariko umwungeri mwiza wajya imbere y'intama kugira ngo icya mbere niba hari ibyago biri mu nzira aba ari nawe uhura nabyo mbere y'intama, icya kabiri kugira ngo intama zimurebereho. Ni nayo mpamvu nibyo Petero yanditse ngo mujye mubaragira mutameze nk'ababahata ahubwo mubaha icyitegererezo. Reka nsome guhera ku murongo wa 11. Ninjye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Mbega ikintu kiranga umuntu ko ari umwungeri mwiza! Icyo kintu nicyo cyagaragaye kuri Yakobo igihe yaragiraga intama za sebukwe, maze akicwa n'inyota, akicwa n'imbeho, ibitotsi bikamuguruka, yari arimo apfira intama ze. Icyo nicyo cyagaragaye kuri Dawidi igihe yaragiraga intama, igihe yarwanaga n'intare ndetse akarwana n'idubu, yari arimo apfira intama ze, avuga ati aho kugira ngo ikirura kigire intama nubwo yaba imwe gitwara, njyewe cyakwemera kikanyica. Ndagira ngo mwumve umuntu rwose ukwiriye kuba mu mukumbi w'Imana ameze nk'umushumba. Ninjye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Kandi ubu ndagira ngo umuntu wese akoreshe ijambo ry'Imana yisuzume, kubera ko ijambo ry'Imana rimeze nk'indorerwamo twireberamo kandi rimeze nk'umunzani twipimiraho. Ninjye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze, ariko uragirira ibihembo wa wundi twabonye uje utagetinga akazi, wa wundi umeze nka Yuda
Arakomeza ati ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama akaba atarize iyo abonye isegarije asiga intama agahunga isegari kazifata rikazitanyagura uyu mwungeri utari umwungeri mwiza wa wundi twabonye ugereranywa na Yuda uragirira ibihembo uza atagetinga akazi nk'uko abantu bajya gushaka akazi muri kontabilite wa wundi ubanza agakora imibare uwo ngongo ntabwo ashobora gupfira intama ahubwo iyo abonye ibyago bije we ahita ahunga agasiga intama ariko nimutekereze Dawidi wafataga idubu akayitanyagura agafata intare akayitanyagura kubera ko ari umwungeri mwiza ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama akaba atarize iyo abonye isegarije asiga intama agahunga isegari kaza rikazitanyagura kuko ari uw'ibihembo arahunga ntiyite ku ntama ni njye mwungeri mwiza kandi menye izanjye zikamenya nk'uko data amenya nanjye nkamumenya kandi mfira intama zanjye Imana yacu ihabwa icyubahiro. Umurongo wa 16 aravuga ngo mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe zizagira umwungeri umwe. Ibi nibyo biranga umwungeri mwiza. Umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko umuntu utari umwungeri mwiza usanga ahubwo yarikungahaje ugasanga yabonye uburyo bwo kubaho mu ntama agakoresha akifashisha intege ubunyantege nke bw'intama maze agasoza azigiriye nabi. Ndibuze kubabwira n'ibintu biranga umwungeri gito ari nawe mutwe w'iki cyigisho ariko reka mbanze mbabwire umwungeri mwiza kugira ngo umuntu wese yisuzume kandi inshuti zanjye ndakurarikira ko ku musozo w'iki cyigisho nuza gusanga ufite ikibazo uze kwihana imbere y'Imana uyaturira ibyaha byawe kandi uyisabe kukugirira neza aha ndimo ndababwira Yesu niyo musomye muri Zaburi 23 ni isomo rizwi cyane n'abana bararizi riravuga ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bwanjye reka ndisome iryo somo kuko ririmo riratubwira ubwungeri bwiza bwa Yesu kandi Yesu agomba kuduha iyo mico kugira ngo natwe turagire muri ubwo buryo Igice cya 23 muri Zaburi hari amagambo y'ingenzi cyane avuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe Urumva ko hano intama iteka iba yizeye uburinzi bw'umwungeri kugeza ubwo niyiri mu gihe cy'akaga ntabwo igitinya ibizi k'umwungeri ari bukora uko ashoboye kose akayirwanaho Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza untunganiriza meza mu maso y'abanzi banjye unsiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekaye n'ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose iyi zaburi yavuzwe n'umuntu wabaye umushumba kandi mu bushumba bwe akita ku ntama kugeza ubwo atanga ubugingo bwe kugira ngo intama zigire ubugingo none nawe arimo aravuga ati nanjye mfite umwungeri uwiteka niwe mwungeri wanjye kandi andagira ahantu hari ubwatsi butoshye anjyana ku mazi kugira ngo anyuhire iyo ibihura n'amasega bije sintinya kuko uwo mwungeri wanjye arandwanirira Muzanasoma igihe Yesu yacaga umugani ndimo ndababwira icyitegererezo cy'umwungeri mwiza igihe Yesu yacaga umugani mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mu gice cyaho cya 15 Yesu arimo aca umugani yavuze amagambo akomeye arimo avuga ibyo umuntu watakaje intama akajya kuyishaka kugira twumve umwungeri mwiza ibintu bimuranga 15 reka duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 6 hari amagambo avuga ngo nuko abakoresha b'ikoro bose n'abanyabyaha baramwegera ngo bamwumve abafarisayo n'abanditsi barabyivovotera bati uyu yiyegereza abanyabyaha kandi agasangira nabo abaciriye umugani ati
Ninde muri mwe waba ufite intama ijana akazimizamo imwe muri zo ntasiga izindi 99 mu gasozi akajya gushaka iyazimiye kugeza aho ari buyibonere. Iyo yibonye ayiterera ku bitugu yishimye, yagera mu rugo agahamagara inshuti ze n'abaturanyi be akababwira ati twishimane kuko mbonye intama yanjye yari yarazimiye. Ndababwira ukuri yuko mu ijuru bazishimira batyo umunyabyaha umwe wihanye kumurutisha abakiranuka 99 badakwiriye kwihana. Hano Yesu arimo aravuga ikintu kiranga umwungeri mwiza atakaza intama maze agasiga izindi akajya kuyishaka. Kandi ibyo nibyo Yesu yadukoreye, ni nabyo buri muntu wese wahawe uyu murimo w'Imana agomba gukora. Reka mbasomere amagambo ari mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, igitabo cya mbere. Ngiye gusoma ku cyigisho kivuga ngo uyu yiyegereza abanyabyaha cya 15, maze nsome kuri page 88. Hari amagambo avuga ngo umwungeri umaze kumenya ko yajimije intama imwe ntaterera iyo ngo avuge ati iricyura niza ndayikingurira, ahubwo umwungeri abura amahwemo. Mbese murimo murumva umutima w'Imana? Mbese mbabaze bavandimwe, abantu bavuga ko bahagarariye Imana uyu munsi, abantu bavuga yuko ari abashumba mu matorero ya Gikristo, mbese koko nabo babura amahwemo? Mbese koko bararya ntibigere mu nda? Mbese koko bararyama ntibasinzire? Mbese umutima w'Imana koko barawufite? Uyu mutima w'Imana ni w'abantu b'Imana ba kera babaga bafite. Ndabaha urugero. Nimwibuka umugaragu w'Imana Pahuro. Umugaragu w'Imana Pahuro yanditse amagambo akomeye, yanditse mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Aya magambo ndayagarukaho mu Migani ya Kristo, ariko reka mbanze some mu Byakozwe n'Intumwa mu gice cyaho cya 20, maze nsome ku murongo wa 28. Pawulo yararimo asezera ku bakuru b'itorero, maze ababwira amagambo ngiye kubasomera kugira ngo mwumve. 28 mu gice cya 20 haranditse ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose, umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Arandika ku murongo wa 29 ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega ryana azabinjiramo ntababarira umukumbi. None ni muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yaryo, ndetse aravuze ngo mujye muriragira mutinya muhinda umushyitsi. None nshuti zanjye, mbese mwaba mubura amahwemo mu gihe rwose mubona hari intama idahari? Mbese icyo gihe murarya ibiryo ntibigere mu nda? Pawulo wanditse aya magambo avuga ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso, mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose, umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. Aravuga ati amasega arahari, ariko nimuriragire kandi mufite umutima w'Imana. Uyu Pawulo ni nawe wanditse amagambo yanditse mu Baroma mu gice cyaho cya 9, kugira ngo mwumve imiterere ye y'ukuntu yari ateye n'uburyo koko yaburaga amahwemo nk'uko ari amagambo abivuze. Abaroma 9 haravuze ngo Pawulo aterwa agahinda no kutizera kw'Abisiraheli. Haranditse ngo ndavuga kuri simbeshya, kuko umutima wanjye uhamanya nanjye mu mwuka, yuko mfite agahinda kenshi n'umubabaro udatuza mu mutima wanjye, ndetse nakwifuza kuvumwa no gutandukanywa na Kristo ku bwa bene wacu aribo b'umuryango wanjye ku mubiri. Hano arimo aravuga ati nge nakwemera no kurimbuka no kuvumwa nabihitamo ku bwa bene wacu Abisiraheli, ariko bo bagahabwa ubugingo. Urumva yuko ibi ngibi bimeze nk'ikintu rwose Yesu yakoze cyo kwitangira intama agatanga ubugingo bwe kubera intama. Hano arimo aravuga ati nakwemera no gutandukanywa n'Imana, nakwemera no kuvumwa. Pawulo wanditse ati muragire umukumbi w'Imana, murinde itorero ry'Imana, niwe wagaragaje uburyo afite uwo mutima nawe wo kwita ku ntama, kugeza ubwo yakwemera no kuvumwa, kugeza ubwo yakwemera no gutandukana n'Imana. Niba ibyo bintu ari byo byatuma ubwoko bw'Imana bugira umugisha,
Icyo tukibonye kuri Pahuro, reka mbaho urugero kuri Mose. Murabyibuka yuko Mose Imana yamujyanye imidiyane kuragira imyaka 40 intama za sebukwe Yetiro kugira ngo Imana imukundisha Abisiraheli mu gihe azaba bayobora. Ndagira ngo mbahe rero urugero rw'ukuntu Mose yaje kumera n'urwego yaje kugeraho. Iyo dusomye mu gitabo cyo kuva mu gice cya 32, iryo somo murarizi neza, ni igihe Imana yari imaze kubwira Mose ko igiye kurimbura Abisiraheli kubwo ikigirwamana baremye. Ariko Mose yaje kubwira Imana amagambo akomeye, maze abwira Imana ngo aho kugira ngo barimbure unyandukure mu gitabo cyawe wanyanditsemo, ariko Abisiraheli bo bagumye batekane. Mbese murumva imiterere y'umwungeri nyakuri? Urumva ko Mose afite umutima wa Yesu, wa wundi wamukuye mu ijuru akaza kwitangirira intama. Afite umutima wa Pawulo, wa wundi watumaga avuga ati nakwemera no kuvumwa ndetse no gutandukanywa n'Imana. None ngiye kubabaza ikibazo kibaza ngo umwungeri umaze kumenya ko intama yazimiye imwe ntaterera iyo ngavuga ati iricyura niza ndayikingurira, ahubwo umwungeri abura amahwemo ntagoheka, arasohoka akajya gushaka iyo ngiyo yararagiye. Uko ijoro rirushaho kubudika niko n'inzira irushaho kuruhanya, nyamara icyo gihe nibwo umwungeri arushaho kuyishaka ashyizeho umwete. Azamuka imisozi ihanamye, akamanuka ibikombe ndetse akagera no mu mikokwe, hamwe na hamwe ahanyura mu buryo bwo kwigerezaho. Amaherezo umuhati we n'ubimfabusa intama yasimiye iraboneka. Ndababaza abayobozi b'amatorero, mwebwe muvuga ko muhagarariye Kristo ku isi, mbese mufite uyu mutima wabaga muri Kristo Yesu? Igihe Yesu yahaga inshingano Petero, yabanje kumubaza ikibazo gikomeye mugomba kubanza kwibaza. Yamubajije inshuro eshatu aramubwira ati mbese urankunda? Petero yashoboraga kugira ibindi byangombwa, ariko igihe yari kubura urukundo rwa Kristo, iyi nshingano yo kuragira umukumbi w'Imana ntiyari kuyishobora. Rero bavandimwe ndetse bene data, ndagira ngo mbararike cyane kugira ngo mutekereze kuri iki kintu. Ariko mugiye maze kubabwira umwungeri mwiza, nkaba maze kubaha n'ingero z'abungeri beza, mbabwiye Yesu umwungeri mukuru, mbabwiye umugaragu w'Imana Pawulo, umwungeri washoboraga kwemera no kuvumwa ariko intama ikagira amahoro, mbabwiye umugaragu w'Imana Mose washoboraga kwemera no kuva mu gitabo cy'ubugingo, mu yandi magambo akaba arimo kwitangira abanyabyaha nk'uko Yesu yabikoze, mbabwiye umugaragu w'Imana Petero, mbabwiye umugaragu w'Imana Yakobo utarajyaga guheka ibito bikamuguruka, kandi mbabwiye n'umugaragu w'Imana Dawidi warwanaga n'intare n'idubu, mu yandi magambo wiyahuraga ariko ngo arengere intama. None ndashaka kubabwira icyiciro cya kabiri cy'iki cyigisho, ari nacyo umutwe w'icyigisho ushingiyeho. Ngiye kubabwira umwungeri gito, maze tuze gufata ibyo bintu bibiri twebwe ubwacu twisuzume. Ndagira ngo nsome isomo rya mbere kuri iyo ngingo ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, maze nsome ku gice cya 23, ndasoma kuva ku murongo wa mbere ngeze ku wa gatandatu. Yeremiya ahanura iby'uwitwa Shami. Reka mwumve. Uwiteka aravuga ngo abungeri barimbura kandi batatanye intama zo mu rwuri rwanjye bazabona ishyano. Nicyo gituma Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga igaya abungeri baragira ubwoko bwanjye iti mwatatanije umukumbi w'abantu banjye murabirukana kandi ntimwabusuraga, dore ngiye kubitura ibibi by'ibyo mwakoze, ni ku Uwiteka avuga. Kandi nzakoranya abasigaye b'umukumbi wanjye mbakure mu bihugu byose aho batataniye, nzabagarura mu kiraro cyabo, bazabyara bororoke, kandi nzabaha abungeri bo kubaragira, ntibazongera gutinya cyangwa guhagarika umutima ukundi, kandi nta wuzazimira muri bo, ni ku Mwami Uwiteka avuga. Hano Imana irimo iravuga abungeri gito, abungeri batatanye intama, abungeri batazitaho, aho avuga ngo nicyo gituma Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga igaya abungeri baragira ubwoko bwanjye itya iti mwatatanije umukumbi w'abantu banjye murabirukana kandi ntimwabasuraga. Mbega abungeri gito,
ahubwo mwebwe ubwanyu mwiyitaho. Ndagira ngo some n'irindi somo ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli mu gice cya 34, nanone hafite umutwe w'amagambo uvuga ngo abungeri ba Isiraheli bahanwa. Ndagira ngo somemo 16 nihuta muri iki gice, kandi mbararikire kwitega amatwi neza, kuko turimo turakora komparezo, turimo turakora igereranya ry'umwungeri ukuri n'umwungeri muzima. Ikindi tuhite turambura amaso turebe mu bantu bayobora amatorero, turebe niba ari ubu ari abungeri b'ukuri cyangwa niba ari abungeri gito, turebe ibimenyetso bibaranga ibyo ari byo. 34, igitabo cy'umuhanuzi Ezekieli. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, hanura ibyerekeye ku bungeri ba Isiraheli. Uhanure ubwira abo bungeri uti, nimwumve ko umwami Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isiraheli bimenye ubwabo bazabona ishyano. Mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama. Ariko ikibabaje ngo nabungere ibimenye ubwabo, bakamenya n'imiryango yabo, maze ugasanga ibintu babihinduye akazi, kandi ubwungeri ntabwo ari akazi, ahubwo ni impano y'Imana. Kandi iyo mpano niyo Yesu yahaye Petero, akaba yifuza kuyihana n'abandi bose bafite umutima wa Yesu. Haranditse ngo, nimwumve ko umwami Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isiraheli bimenye ubwabo bazabona ishyano, mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama. Ndagira ngo dusubize amaso turebe mu gihe cy'abafarisayo. Mbese abafarisayo kuko bari abungeri bimenye ubwabo? Igisubizo ni yego, kubera yuko nimwita ku mateka y'abafarisayo mukaba mukareba uburyo bahoraga ari abantu bameze nk'abantu bakanuye amaso, bahora bashakisha ahantu hose haturuka amafaranga, maze bigatuma bibaza bati, mbese uyu muntu tugiye kwakira ari ku ruhe rwego? Mbese arakomeye? Muzasoma igihe Yesu yaraje kwandikishwa mu rusengero ngo nta nubwo abantu bigeze bita kuri uwo muntu uvuze iryo zina, nubwo iryo zina bari bararyize mu buhanuzi, ariko kubera ko bari abantu bahora bakenguza bareba ahantu bagira ikintu babona, ari nabyo byabateye kuza kujya bagurisha ibitambo mu rusengero, ibyo bintu byatumye bahinduka abungeri gito bimenye ubwabo. Abungeri, nimwumve uko umwami Uwiteka avuga ngo abungeri ba Isiraheli bimenye ubwabo bazabona ishyano. Mu gihe cy'abafarisayo, abungeri bari abungeri gitoya bimenye ubwabo, bari baratatanije intama. Murabyibuka neza uburyo iyo umuntu yagiraga agakosa kamubonekaho gusa bahitaga bamuca, niyo mpamvu bazakayo bari baraciwe, abantu bose bakora ubushumba bari baraciwe. Mu yandi magambo, umuntu wese batagira ikintu bagira icyo bakura ho, nta nicyo nabo bamwitagaho. Reka dukomeze iki gice. Bazabona ishyano, mbese abungeri ntibakwiriye kuragira intama. Ariko mwebwe murya ibinure, mukiyambika ubwoya, mubagize ibyibushye, ariko ntabwo muragira intama. Hano barimo baravuga ubwo buryo nyine bwo kwita ku bakomeye, kwita ku bakungahaye, ku bantu bari bugira akantu bakuraho. Ariko umuntu wa rubanda rugufi nubwo yabaga ashaka gakiza, njya mbireba muri iyi minsi yacu, aho ugira utyo ukabona umuntu niba yinjiye nko mu rusengero ari ministiri, niba yinjiyemo ari nka depite, umva, nubwo yaba atarabatijwe, uwo muntu abantu baba bagomba kwiyeranja bakamushakira umwanya yobora, uwo muntu bakamushyira imbere. Ukibaza uti, mbese kuba depite no kugira iby'umwuka bifitanye iyihe sano? Mbega uburyo abantu ngo bashaka izibyibushye bagendereye kuzirya. Nabo kandi n'uwo mudepite ntabwo ari urukundo bamukunze, uwo muminisitiri si urukundo bamukunze, ahubwo ni ugutekereza ikintu kizamuturukaho. Mbega ibintu biranga abungeri gito. Ariko mwebwe murya ibinure, mukiyambika ubwoya, mubagize ibyibushye, ariko ntabwo muragira intama. Ikosa rya mbere rihari ni ukushaka abantu babashakaho ibintu. Ikosa rya kabiri ni ukutabaha n'iby'umwuka byibura, kuko baravuga bati muryize iby'ibushye ariko nta nubwo muragira intama. Ubonye yaba mwaryaga iby'ibushye byibura n'intama mukaziragira, ahubwo intama zishwe n'umwuma, kandi iby'ibushye murakomeza gushakisha ikintu cyaziturukaho.
Ariko mwebwe murya ibinure mukiyambika ubwoya mubagize iby'ibushye ariko ntabwo mwaragiye intama izacitse intege ntimwazisindagije kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye nizavunitse ntimwazunze izatatanijwe ntimwazigaruye kandi ntimwashatse izazimiye ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga. Mbese mbabaze bavandimwe, ibi bintu turi gusoma mu gice cya 34 cy'igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, mbese mwaba mubyitegereza mukabibona? Mbese mwaba mubona umwaga usigaye ubaho kugeza ubwo abantu basigaye bafite umujinya babonye n'umuntu bamuca hejuru bakamwirenza? Mbese murabibona? Rero birababaje cyane, birababaje cyane, kuko ndashaka kubabwira amateka akomeye cyane yaba Abungeri, amateka ateye ubwoba, amateka ameze nk'ayabaye ku Bafarisayo. Ndagira ngo mbabwire yuko Abafarisayo, ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana yabirukanye mu Bwungeri, nk'uko mubisoma muri Yeremiya mu gice cya 23, aho Imana avuze ngo nzihagurukiriza umugaragu wanjye Shami, maze yongera aragira intama kandi azigirire neza. Ndagira ngo mbabwire yuko mu gihe cya Yesu, muzabyitegereze neza guhera mu gihe cya Yesu no mu gihe cy'intumwa, muzabona ibimenyetso bigaragara ko Imana yirukanye Abafarisayo ikabakura mu ntama. Nubwo urebesheje amaso wagira ngo bakomeje umurimo, ariko nanone urebesheje amaso y'umwuka wabona yuko birukanywe. Imana yahise imera nk'ishinze indi gahunda igiye gukorana nayo, imera nk'aho abashumba bari batuwe bari mu mukumbi ibasezereye, yarabasezereye inshuti zanjye. Maze Yesu ahita atangira kwiragirira intama, ahita atangira gushaka za zindi zatatanijwe. Ni muri ubwo buryo ahise atangira kujya gushaka Abasamariya, ba bandi bose bari barirukanywe mu rusengero, ahita atangira kubashaka. Ba Zakayo, maze Yesu yajya kwa Zakayo, Abafarisayo batarimo arasangira n'umunyabyaha, naho Yesu arimo aragarura izatatanijwe, za zindi zajugunywe arimo arazigarura mu rugo, ariko abashumba yabanje arabirukana. Ndagira ngo mbabwire yuko mu gihe cya Yesu no mu gihe cy'intumwa ze, abashumba b'Abafarisayo barirukanywe. Ndagira ngo mbasomere amagambo yanditse mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, ngiye gusoma kuri page 377 kugira ngo mwumve amagambo ahari. 377, maze mwumve amagambo ahari. Ayo magambo y'ingenzi cyane ari kuri wa mugani w'umungeri mwiza, aravuga ngo Abafarisayo bari barinjiye mu irembo, bari baruriye bajya mu mukumbi, utega amatwi, banyuze mu yindi nzira itari Kristo, kandi ntabwo buzuzaga inshingano y'umushumba nyakuri. Ndagira ngo mbabwire yuko kutuzuza inshingano y'umushumba nyakuri kw'Abafarisayo, rimwe mu ipfundo ry'icyo kibazo ni ukuntu bari baratangiye ubukristo. Kuko ukuntu bari baratangiye ubukristo, ntabwo bari barinjiye mu irembo ngo bajye mu rugo, ngo ahubwo bari barageze mu rugo buriye inkike. Kandi twasomye muri Yohana mu gice cya 10 ngo umwungeri mwiza ngo yinjira mu irembo, maze umurinzi w'irembo akamwugururira, maze akinjira mu irembo agatangira umurimo wo guhamagara intama akazahura. None Abafarisayo bo byari bimeze bite? Abafarisayo bari barinjiye batanyuze mu irembo, kandi kuba batari banyuze baranyuze mu irembo, nta n'ikindi bashoboraga gukora ngo bahinduke abungeri beza, kubera ko ipfundo rya mbere ryari ritarapfundu. Bari baruriye bajya mu mukumbi banyuze mu yindi nzira itari Kristo, kandi ntabwo buzuzaga inshingano z'umushumba nyakuri. Abatambyi n'abakuru, abanditsi n'Abafarisayo bangije inzuri kandi bahumanya amasoko aturukamo amazi y'ubugingo. Amagambo y'ubuhanuzi avuga neza iby'abo bashumba babi, avuga ngo nizavunitse ntimwazunze, izatatanijwe ntimwazigaruye, kandi ntimwashatse izazimiye, ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaga. Ezekiyeli 34:4. Rero Abafarisayo, kubera ko batari abungeri nyakuri, nimwitegereza mu gihe cya Yesu, mbere yuko Yesu atangira gushaka intama zari zatatanijwe, mbere yuko yohereza intumwa ze kujya kuzishaka mu Basamariya hose, ndetse n'abandi bantu bo mu Isirayeli bari barambuwe agaciro kubera ko nta kintu
abayu abafariseyo bababonaho nta mutungo bari bafite byatumaga abafariseyo nabo batabiyegereza ndetse barabaciye mbere yuko Yesu abashaka na mbere yuko yohereza intumwa ze kujya kubashaka yarabanje yirukana abafarisayo mu murimo ubwo buryo bwo kwirukana abafarisayo mu murimo muzana busome nanone mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo mu gice cyaho cya 21 ahantu hari umugani witwa umugani w'abahinzi bo mu ruzabibu wenda reka nsome kuva ku murongo wa 33 kugira ngo mwumve ibintu bibiri bivuga ikintu kimwe abafarisayo Yesu yabirukanye mu kuba abungeri abashumba ariko nanone yabirukanye mu kuba abahinzi kubera yuko ibyo bintu byombi babikoze nabi reka dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo mu gice cya 21 maze duhere ku murongo wa 33 hari umutwe w'amagambo uvuga ngo umugani w'abahinzi bimye shebuje imyaka ye mwumva undi mugani habayeho umuntu wari ufite urugo atera uruzabibu azitiraho uruzitiro acukura mu rwina yubakamo umunara asigama abahinzi ajya mu kindi gihugu nuko igihe cyo gusarura cyenda kugera atuma abagaragu be kubahinzi ngo babahe imbuto ze abahinzi n'abafarisayo naho uruzabibu rw'Uwiteka n'Abisiraheli imbuto abafarisayo bagombaga gutanga z'uruzabibu n'ukugeza abantu kugakiza kandi ibyo ngibyo ntabwo babikoze ahubwo imbaraga zabo bazishyize mu gushaka uburyo bakwimenya ubwabo uburyo uwo murimo bawukura mu buryo bwo kubaho no gukungahara tega amatwi Yesu amaze gutuma abahinzi ngo bake imyaka y'uruzabibu iyo myaka ibuze hari umurongo wa 40 uvuga ngo mbese nyir'uruzabibu nasa abo bahinzi azabagenza ate baramusubiza bati abo bagome azabarimbura bibi maze uruzabibu rusigema abandi bahinzi bazajya batanga imyaka yarwo igihe cyayo ubwo nibwo buryo Imana yakuye abahinzi mu ruzabibu rwayo maze ishyiramo abandi bahinzi aribo ntumwa za Yesu maze ntumwa za Yesu ziba abahinzi ba saa tatu mu gihe abahinzi ba mu gitondo aribo bafarisayo birukanywe ni no muri ubwo buryo nanone Imana yirukanye abashumba aribo bafarisayo n'abatambyi bitewe n'uko batuzuzaga ibyangombwa umwungeri nyakuri agomba kugira ahubwo barimo bategekesha intama igitugu amagambo narindimo mbasomera muri Ezekiyeli ndimo mbabwira ibintu mukwiriye kureba ahantu hose muba muri niba koko bihari kugira ngo mubone yuko abantu babayoboye ari abungeri gito ayo magambo aravuga ngo izacitse intege ntimwazisindagije kandi ntabwo mwavuye izari zirwaye nizavunitse ntabwo mwazunze izatatanijwe ntimwazigaruye kandi ntimwashatse izazimiye ahubwo mwazitegekesheje igitugu n'umwaka nuko ziratatana kuko ari nta munge ziba ibyo kurya by'inyamaswa zose zo mu gasozi kuko zatatanijwe umurongo wa 6 intama zanjye zararorongotanye mu misozi yose no mu mpinga y'umusozi muremure wose n'ukuri intama zanjye zatatanijwe mu isi yose kandi nta waruhije azishaka habe no kuzibaririza ibiki cyaha n'icy'abayobozi 7 Nuko rero nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwabungeri mwe ati Umwami Uwiteka avuze ngo ndirahiye n'ukuri ubwo intama zanjye zaretswe zikaba iminyago zikaba n'ibiryo by'inyamaswa zose zo mu gasozi kuko ari nta mwungeri kandi abungeri ntibaruhije bazishaka ahubwo abungeri akaba aribo bimenya ubwabo ntibaragira intama zanjye Nuko rero mwabungeri mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka ngo uko ni ku Umwami Uwiteka kavuze ngo dore niba si abungeri nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo nzakiza intama zanjye amenyo yazo ze kubabera ibyo kurya 11 umwami w'iteka aravuze ngo dore jye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake ibyo nibyo Yesu yakoze Igihe yazaga mu isi yasanze intama zaratatanijwe yasanze izibyibushye zirimo ziribwa yasanze nta muntu uzitayeho abitwa ngo nabungeri bimenya ubwabo barimo bareba uwitwa ministiri bakaba bamugize umukuru w'itorero atari ukubera kumukunda ahubwo ari ukureba ikintu bamukuraho maze Imana iravuga ngo umwami w'iteka aravuze ati jye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye Imana ishimwe uwo murimo Yesu ari wo mu isi ni wo murimo yakoze
yakoze yiyegereje ba bantu bibicibwa ba bandi batari bafite umuntu bitaho ndetse bari bamote ibyiringiro bumva hari yuko kutitabwaho n'abantu ari ikimenyetso yuko ni Imana itabitayeho baza kayo barongeye baranezerwa cyane barewe Matayo barongeye baranezerwa cyane ba Mariya Magdalena barongeye baranezerwa cyane umugore w'umusamariya kazi yarongeye aranezerwa cyane umugore w'Ifoyinike wa wundi wakirijwe umwana yaranezerewe cyane Yesu yagiye muri rya tsinda ryari ryarajugunywe maze intama zarongera arazibaririza ndetse arongera arazishaka bene data bavandimwe umwami w'iteka aravuze ngo dore jye ubwanjye ngiye kubaririza intama zanjye nzishake uko umwungeri ashaka umukumbi we mu gihe ari mu ntama ze zatataniye kure niko nzashaka intama zanjye nzirokore nzikuye ahantu hose zitataniye mu munsi w'ikibunda n'umwijima kandi nzazizana nzikuye mu mahanga nziteranirize hamwe nzikuye mu bihugu nzazizana zigeze mu gihugu cyazo bwite nziragire ku misozi ya Isirayeli iruhande rw'imigezi nahatuwe hose ho mu gihugu nzazigirira urwuri rwiza kandi kiraro cyazo kizaba mu mpinga z'imisozi ya Isiraheli nibwo zizarara mu kiraro cyiza zikarisha urwuri rwiza rwo ku misozi ya Isiraheli jyubwange nige uziragirira intama zanjye reka dushimire Imana ibitaratereye iyo ngo abantu ibareke bagaraguza abandi bantu hagati ngo babakangishe yuko aribo bagomba kubayobora Imana igomba kugira igihe ifatira ibintu icyemezo muri iki kigisho turimo kurebera hamwe kivuga iby'abungeri gitoya aya masomo abiri twasomye y'ingenzi cyane iryanditse muri Yeremiya mu gice cya 23 n'iryanditse muri Ezekiyeli mu gice cya 34 ayo masomo yose yatubwiye uburyo Imana yirukanye abo bashumba mu mukumbi wayo bitewe nuko uburyo bakoraga bwari bunyuranye na gahunda y'imikorere y'Imana muribuka n'undi mugani twasomye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo mu gice cyaho cya 21 umurongo wa 33 aho twasomye umugani w'abahinzi bimye shebuja imyaka ye nabwo twabonye yuko Yesu yavuze ngo mbese abo bahinzi inzi nyiruruza bibazabagenza ate maze abo bahinzi batazi karibo bivuga baramubwira bati abo bagome azabirukane bibi maze uruzabibu arusigema abandi bahinzi bazajya batanga imyaka yarwo igihe cyayo ikintu ijambo ry'Imana rero ririmo ritwereka n'uburyo Imana yirukanye abafarisayo n'abasadukayo n'abakoresha bikoro isisteme ya kiyobozi yose yo muri icyo gihe Imana yirukanye mu ruzabibu ku nshuro ya mbere kandi nanone mu bundi buryo Imana yabirukanye mu ntama zayo kubera yuko bari basigaye batwaza intama igitugu kandi badashobora gushaka izagize ikibazo uyu munsi nabwo abantu batekereza yuko hari abantu baba barimo babavangira ariko muramutse mukurikije amateka y'ukundi ibintu byose byagiye bigenda kuva kera mwabone yuko imikorere Imana yajyaga ikoresha n'uyu munsi niyo igikoresha reka mbahe urugero mujye mwibuka mu gihe cy'abatambyi murabizi neza yuko mu gihe cy'abatambyi Imana yari yaratoranyije umuryango wa Lewi ngo uzajye ukora mu buturo bwera by'umwihariko muri uwo muryango wa Lewi Imana yari yaratoranyije inzu ya Aroni kugira ngo izajyivamo abatambyi aho Aroni yabaga ari umutambyi abana be nabo bakaba abatambyi bamwungirije muri uwo muryango wa Lewi igihe Imana yawutoranyaga muzasome muri Bibiliya Imana yanze yuko mu Bisiraheli imiryango 12 yose yari yaragiye ihabwa gakondo izabatunga ariko bigeze ku muryango wa Lewi Imana yababwiye yuko batagomba kugira gakondo bahabwa ahubwo yuko Imana ubwayo ariyo gakondo yabo iyo dusomye mu gitabo cyo kubara tugasoma mu gice cyawo cya 18 tugasoma ku murongo wa 20 n'umurongo wa 21 reka mwumve amagambo ahanditse Imana yabwiye Aroni ayo magambo aravuga ngo kandi Uwiteka abwira Aroni ati ntuzagire gakondo mu gihugu cy'Abisiraheli ntuzagire umugabane muri bo nige mugabane wawe na gakondo yawe mu Bisiraheli
Abarewi dore mbahaye kimwe mu icumi cya byose kizatangwa n'Abisiraheli kibe gakondo yabo kibahereye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro. Urumva yuko Imana yavuze yuko batagomba kugira gakondo kugira ngo hari batazanavuga bati ibyo twakoze nibyo bitubeshejeho, ahubwo Imana yarabwiye ngo ni njyewe gakondo yanyu, icyo muzumva mukeneye muzakibaze njyewe. Ikintu Imana yahise ikora gikomeye, yahise ikora ku mitima y'Abisiraheli maze bashyiramo umutima mwiza, bakajya bazana kimwe mu icumi n'andi maturo y'ubushake ku buturo bwera, maze umuryango wa Lewi uba ari wo muryango ubaho neza. Nta muryango wigeze urusha kubaho neza ngo ni uko utagira gakondo muri Isiraheli. Rero urumva yuko igihe Imana yatangaga umurimo mu bwoko bw'Abisiraheli kera ikawuha umuryango w'Abalewi, kubaha umurimo byahise bijyana no kubaha uburyo bazakoresha bakora uwo murimo Imana yabahaye. Iyo niyo mikorere y'Imana, iteka Imana yerekeza ubushobozi ahantu yanerekeje umurimo wayo. Niko byagenze ku Balewi kugeza ubwo Imana ibabwira iti ntimusagire gakondo muri Isiraheli, kandi Imana yarangiza igakora ku mitima y'Abisiraheli kugira ngo bajye bazana ibikwiriye ku buturo bwera, maze Abalewi batagombye kujya kugira umuntu n'umwe bagira icyo basaba, ahubwo Imana yakoze ku mitima y'Abisiraheli, Abisiraheli bakora ibintu byose bituma Abalewi babaho neza, Imana iba yerekeje ubushobozi aho yanerekeje umurimo. Ariko ndagira ngo dutekereze kuri iki kintu, nimutekereze igihe gahunda ya gifarisayo ne gahunda ya gitambyi yari imaze guta umurongo mu gihe cya Yesu na nyuma yaho gatoya, mujye mutekereza uburyo Imana yaje gutoranya irindi tsinda, intumwa za Yesu aba arizo zishingwa umurimo w'Imana. Nubwo n'abafarisayo bagumye barakora, ariko muri gahunda y'Imana yo yari irimo ikorana n'izo ntumwa yatoranije. Kandi nk'uko Imana yari yarabigenje ku Balewi, igihe Imana yatoranyaga intumwa ngo ziba arizo zihagararira umurimo wayo, Imana yahise itanga n'uburyo uwo murimo uzakorwaho. Maze Imana ihita ikora ku mitima y'abantu, batangira kujya bazana ubutunzi bwabo kugira ngo intumwa zibukoreshe umurimo w'Imana, kugeza bw'abantu bagurisha n'imitungo yabo. Ndagira ngo mbabwire yuko intumwa ntabwo arizo zagiye kujya gusaba abantu yuko bakwiriye kugurisha imitungo, ahubwo abantu bakorwaga ku mutima n'umwuka wera, maze bo ubwabo bakagurisha imitungo yabo. Kugira ngo mubyemere neza yuko atari intumwa zabikoraga, muzasome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cyaho cya gatanu. Hahandi batubwira iby'umuntu bita Ananiya na Safira. Reka dusome wenda ku murongo waho wa kane kugira ngo mwumve amagambo Petero yabwiye Ananiya na Safira igihe bari bamaze kuzana ibiguzi byabo ariko mu buryo burimo buriganya. Umurongo wa kane, Petero aravuga ati, ukibifite ntibyari ibyawe, kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe ubyigengaho? Nicyo gitumye wigira inama yo gukora utyo? Si abantu beshye, ahubwo Imana niyo ubeshye. Petero yabwiye Ananiya na Safira arababwira ati, mbese hari umuntu wigeze aza mu rugo rwanyu ababwira ngo nimuzane amafaranga wenda mufashe intumwa? Mwebwe ubwanyu si mwebwe byavuye mu bitekerezo maze mukagurisha ibintu byanyu ku bushake bwanyu? Ibi biratwereka yuko mu gihe cy'intumwa, igihe Imana yari imaze guhereza intumwa kuyobora umurimo wayo, Imana yahise ishyira no mu mitima y'abantu ubushake bwinshi bwo gutanga umutungo wabo kugira ngo uwo mutungo ufashe intumwa gukora umurimo w'Imana. Rero urumva yuko igihe Imana yahaga umurimo Abalewi, yahise yohereza n'uburyo bwo kuwukora muri iryo tsinda ryahawe umurimo. Igihe Imana yahaga umurimo intumwa, zahise zihabwa uburyo buvuye mu bantu bakozwe ku mutima n'umwuka wera. Ndagira ngo twongere dutekereze ku bintu bya hafi aha ngaha.
Igi Imana yatoranyaga itorero ry'abadivantiste ikarishinga umurimo ku isi wo kwamamaza ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ndagira ngo mbabwire yuko Imana ihise ikora ku mitima y'abizera b'iryo torero. Nta muntu ugombye kujya kubasaba mu rugo iwabo, ahubwo Imana ubwayo yabikoreye ku mutima, maze abizera bakajya batanga amaturo, bakajya batanga kimwe mu icumi kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Iyo abantu bavuga yuko uyu munsi hari abantu bajya kubuza abantu gutanga kimwe mu icumi, bakwiriye kwibaza iki kibazo kibaza ngo ninde wabuza umuntu gukora ikintu kandi uwo muntu akora ikintu azi neza ndetse yaracyemejwe n'Imana? Rero abantu bakwiriye kumenya ko nta muntu n'umwe ujya gukora ibyo bintu, ahubwo nk'uko byagenze muri ibyo bihe byagiye bibanza, maze uburyo Imana yari yaragiye itanga kubw'umurimo wayo yahaye abantu, maze uwo murimo yawubambura n'ubwo buryo bugahagarara, n'uyu munsi niko biba birimo bigenda, nshuti zanjye bavandimwe. Kandi abantu bakeneye kumenya yuko bakwiriye kwiyegurira Imana no kwihana kugira ngo Imana yongere ibagarukire kandi iberekeze amaso. Izo ngero mbabwiye zituma rwose abantu babona yuko nta muntu agenda mu ngo z'abantu ababuza gukora umurimo w'Imana, ahubwo nk'uko twasomye isomo ryanditse muri Yohana mu gice cya cumi, aho twabonye amagambo avuga ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Ndagira ngo mbabwire yuko abantu bayoborwa n'Imana mu mitima yabo niba yarabemereje gutanga ayo mafaranga, kandi nanone niho yongera kubahera n'undi murongo n'ubundi bagenderaho. Rero niba uyu munsi tubona ibintu bigenda bitamera nk'uko byameraga, dukwiriye gushakira ikibazo aho kiri, kandi tukareba uruhare rwacu rwaba rukirimo, rwaba rutuma ibintu birimo bigenda bihinduka. Kuko igihe cyose tutazakemura ikibazo neza, tukagikemura mu buryo bubi, aho kugira ngo ikibazo gikemuke tuzajya tubona kirushaho kwiyongera no gufata indi ntera. Ndagira ngo mbabaze ikibazo, reka tugaruke mu gihe cyacu. Ngiye kubabaza ikibazo kandi ndabasaba kugitekerezaho. Mbese bavandimwe bene data, mwaba mubona uyu munsi Imana yarongeye kwirukana abashumba no kwiragirira intama zayo? Muri iyi minsi hari ikintu kijya kintangaza cyane. Iyo ndebye uburyo abayobozi uyu munsi bamaze gutakaza imbaraga kubo bayoboraga, iyo ndebye uburyo bamaze gutakaza ijambo kubo bayoboraga, nubwo mbizi ko abayobozi baba bafite abantu babishinja ngo nibo babiteye, ariko ndagira ngo mbabaze ikibazo kimwe. Mbese abo bantu baba barabiteye bakagenda mu Rwanda hose babuza abantu kumvira ubuyobozi? Icyo ni ikibazo kimwe nibaza. Icya kabiri, none se niba baranagenze mu Rwanda hose babuza abantu kumvira ubuyobozi, mbese abantu baba badafite umutima nama ku buryo bavuga bati uyu muntu arimo aratuyobya? Icyo ni ikibazo cya kabiri nshaka kwibaza. Ndagira ngo nkubwire muyobozi, kandi mu buryo bwo kugira ngo bikugirire akamaro, ndakurarikira cyane kugira ngo umenye yuko Imana ubwayo, Yesu Kristo ubwe, niwe uyu munsi uri gukora ikintu kimeze nk'icyo yakoze mu gihe cy'abafarisayo, cya gihe abafarisayo batakazaga ijambo kubo bayobora. Mbese mwari muzi yuko mu gihe cya Yesu abafarisayo batangajwe no kugenda babona imbaraga bari bafite ku bantu zigenda zirangira, babona wagira ngo ntibaze umuntu urimo kubateranya n'abantu? Ndabizi ko ibyo byaha nabo babigeretse kuri Yesu, ndetse hashize iminsi babigereka ku ntumwa ze, baravuga bati nibo barimo bagumura abantu, ariko ibyo byari igikorwa cy'uburyo Imana yari irimo yivuganira n'intama zayo. Bibiliya yatubwiye ngo intama zizi ijwi rya Yesu, kandi iyo avuze ziramukurikira. Uyu munsi turimo tuvugana, ibintu ujya ubona byo gutakaza imbaraga ku buyobozi ku bizera, uburyo bwo gutakaza ijambo ku bizera, hari ikintu kimwe gusa gishobora guhagarika ibyo bintu, nuko abayobozi bashobora kumenya icyaha cyabo, nuko bashobora kumenya intege nke zabo, nuko bashobora kubyaturira Imana, naho ubundi indi ntwaro yose bazakoresha. Ndababwiza ukuri kandi ndabibabwira nk'umuntu w'Imana, ubundi uburyo bwose bazakoresha
uzagira ngo ahubwo nibwo buryo bwo gutuma batakaza imbaraga ku bantu. Ndararika abantu kwihana cyane, kuko uyu munsi nta muntu n'umwe wigeze wigisha undi muntu kugira ngo asuzugure ubuyobozi. Ibyo ndabibabwiza ukuri mu izina rya Yesu. Nta muntu wigeze yigisha undi muntu kugira ngo asuzugure ubuyobozi habe n'umwe. Nta kibwirizwa cyaciye kuri interinete kirarikira abantu gusuzugura ubuyobozi. Nta muntu wagenze mu matsinda yo mu Rwanda bose ngo ararikira abantu gusuzugura ubuyobozi. Ahubwo abayobozi baratakaza imbaraga kubizera bitewe nuko uyu munsi Imana irimo irivuganira n'intama. Kandi ikintu cyatuma abayobozi bongera bakagira imbaraga kubizera ni intwaro imwe gusa, iyi imwe gusa: kwemera ibyaha byabo, kwemera intege nke zabo, kwemera yuko umurimo w'Imana batawukoze nk'uko Imana yari yabahamagaye, kwemera yuko Imana bayivangiye kandi bakayitobera, maze bakikubita hasi ku birenge byayo, bakayaturira ibyaha kandi bakayisaba imbabazi. Icyo nicyo kintu kimwe rukumbi kera kirabura cyatuma Imana yongera kubemera, maze yabishima ikabasubiza mu murimo wayo cyangwa ikabicaza, ariko byibura ikazabaha ubugingo buhoraho. Shuti zanjye muvandimwe, uyu munsi turi mu gihe kimeze nk'icy'abafarisayo, igihe abafarisayo buri munsi wose babaga bafite abantu batangiye gukritika ubuyobozi bwabo kandi batangiye kubuvaho. Reka mbabaze ikibazo: itorero ry'intumwa uko bwacyaga bukira ryagendaga ryongera bakizwa, kandi abo bantu bakizwaga babaga bavuye munsi y'ubuyobozi bw'abafarisayo. Mu gihe ubuyobozi bw'abafarisayo bwatakazaga imbaraga bitewe n'uko Imana yabirukanye mu ntama zayo, ubuyobozi bw'intumwa bwagendaga bugira imbaraga bitewe n'uko Imana yabahaye ijambo. Ndakurarika kwihana. Kandi niba uri umunyabugingo pe, utari umuntu wo kurimbuka, niba ufite akantu gatoya gusa byibura Imana yahera ikongera ikavugana nawe, reka mbabwire, ntabwo ngambiriye gukorombereza, nta nubwo ngambiriye kugira abantu nkoze isoni, nta n'umuntu nyene ngambiriye rwose kwereka yuko ari ukugira ngo duhangane. Mu izina rya Yesu ndababwire amateka yabayeho, ndababwira amateka arimo kongera kwisubiraho mo, aho uyu munsi ubuyobozi butazi umuntu wagendagenze mu bantu abuteranya n'abayobozi, kandi uwo muntu ndakubwiza ukuri ntawe, ahubwo hasohoye amagambo avuga ngo njye ubwanjye ngiye kwiragirira intama, nabahaye umwanya ngo mugaragaze ubuyobozi bwanyu. Ubuyobozi bwanyu burarangiye, Imana yirukanye abantu mu ruzabibu, nubwo bakomeje ukagira ngo baracyakora, ariko Imana yari yabasezereye. Imana yirukanye abafarisayo mu ntama zayo, nubwo urebesheje amaso y'umubiri wagira ngo baragumye barakora, ariko bahise batakaza ijambo kubo bayoboraga, bayoberwa ikintu cyabateranyije n'abo bayoboraga, kandi uko bwacyaga bukira bitewe no kurwanisha intwaro mbi barakomeje batakaza ijambo. Ikintu cyatuma uyu munsi wongera kugira ijambo imbere y'abantu, reka mbabaze, mbese abizera ntibubahaga abayobozi, ntibabahaga agaciro? Ninde wazanye izo mpinduka? Imana yonyine. Ya yindi ivuga ngo intama zanjye nzibwira ijwi ryanjye rikazumva. Ubu Imana ibirimo yivuganira n'abantu bayo nta wundi muntu n'umwe. Ndagira ngo nkubwire ko nta muntu wasangayo by'abantu bamwemerere, ariko Imana bazi ko ibafitiye umugambi mwiza irababwira bakayikurikira. Muvandimwe wanjye kandi mwene data, ndakurarika nkwinginga, kandi ni ukuri pe, ntabwo ari ukugira ngo habeho guhangana, nta nubwo ari ukugira ngo wenda habeho gukora abantu mu jisho, ni ukugira ngo habeho kwihana. Ndagira ngo ngire amasomo abiri ngusomera ameze nk'akurarika, kugira ngo wongere uhindure icyerekezo wiyegurire Imana. Nanezezwa no kuba abayobozi banjye bambwiye ijambo ry'Imana, mu mutima wanjye niko bimeze, nta kindi kintu kibyihisha inyuma. Ntabwo ari ukugira ngo iki cyigisho nkigishe mu buryo butandukanye n'uko nigishije ibindi, ngo wenda nkiremereze cyane mu kunezezwa n'ibyaha by'abandi, biragatsindwa. Ubonye yaba abayobozi banjye twazajyanye mu ijuru.
ndagira ngo nanabonereho kubwira abantu bamwe bajya bakunda gufata ibyigisho bakagira ngo hari umuntu yabikoze mu buryo bwo gukorombereza no gushaka gukoza gati mu ntozi no gushaka intambara, maze bagafata ibyigisho bakabicamo uduce twa tundi tumeze nk'udutera intambara. Icyigisho ujye ukire kuko cyigishijwe kuri internet, kuko kucyigisha ntabwo ari ukurema intambara, ntabwo ari ugukorombereza abantu, ni ukurarikira abantu kwihana. Nk'uko tubwiriza ubutumwa bureba Kiliziya Gatulika tubakunda kandi tubira tubararikira kwihana, nk'uko tubwiriza ubutumwa burarikira bizera kwihana, ni nako dushobora kurarikira abayobozi kwihana. Kandi inshuti zanjye, icyigisho uzajya ukire kuko cyakozwe nuko agikore mu buryo bumeze nk'ahagiye gushoza intambara, kuko ntabwo icyigisho gifite umugambi wo gushoza intambara. Oya, njya mbona abantu bafata ibyigisho bamwe bashobora kubikora nabi abandi bakabikora neza, wenda akagenda bishyiraho amashusho y'abantu. Nshuti zanjye, ntabwo ari ugukorombereza, ntabwo ari ukugira ngo abantu bareme intambara, ni ukwihana. Kandi umuntu natihana uzamwihorere ntuzashoza intambara. Ariko mu izina rya Yesu ndararikira abantu kwihana. Kandi ndagira ngo mbasomere amasomo abiri nifuza gusorezaho ameze nk'irarika Imana yifuza guha buri muntu wese twabanye muri iki cyigisho, by'umwihariko umuntu uri mu myanya y'ubuyobozi, urwego rwose yaba yoboramo. Ndagira ngo muhirarika kandi ndasaba Imana kugira ngo imubashishe kutinangira. Ndasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli, ndasoma mu gice cyaho cya kabiri, maze nsome ku murongo wa 12 ngeze ku wa 14. Hari amagambo avuga ngo Uwiteka aravuga ati, ariko n'ubu ni mungarukire. Nshuti zanjye, ndagira ngo nkubwire ko amazi atararenga inkombe. Ndagira ngo nkubwire ko Imana y'inyambabazi nyinshi itanezezwa n'uko hagira n'umurimbuka. Iravuga iti, nubwo rwose ibyo byabaye, n'ubu ni mungarukire. Nubwo byaba byaratinze kugaruka, ariko n'ubu wumvise iri jambo, ni mungarukire. N'imitima yanyu yose mwiyirize ubusa, murire muboroge. Imitima yanyu abari yo mutanyura, mureke imyenda yanyu, muhindukirire Uwiteka Imana yanyu, kuko igira impuhwe, yuzuye imbabazi, ntiyihutira kurakara, ahubwo ihorana ibambe ryinshi kandi yitangira kuzana ikibi. 14, ninde uzi yuko itazaduhindukira ikigarura ngo ibasigire umugisha? Nshuti yanjye, ndakurarika kugira ngo n'ubu tugarukire Imana. Ibyaha byacu tubyemere, kuko Imana ikunda umuntu wemera ibyaha. Gutsimbarara kose reka tugushyire hasi. Nshuti zanjye, Bibiliya ivuga yuko twese twakoze icyaha. Kuba twarakoze icyaha ntabwo ari ubugwari umuntu yarusha abandi. Nta muntu n'umwe ngo Yesu yigeze abaza ngo kuki wakoze icyaha, kuko yarazi ko twese twabikoze. Kandi Imana irashaka ko n'ubu twagaruka tukemera ibyaha byacu, kandi Imana yatwakira ikatubabarira. Ndagira ngo nsome irindi somo ngiye gusorezaho ririmo irarika, ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya. Ngiye gusoma mu gice cyaho cya mbere, ndasoma umurongo wa 3 maze ngeze umurongo wa 6. Haravuga ngo, nicyo gituma uzababwira uti, Uwiteka Nyiringabo avuze ati, nimungarukire nanjye ndabagarukira. Ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga, mwe gusana basogokuruza banyu, abahanuzi ba kera babwiraga baranguruye bati, Uwiteka Nyiringabo avuze ati, nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu byo mukora bibi, maze ntibumve kandi nanjye ntibantega amatwi. Reka twe gusana basogokuruza bene data, babanda abahanuzi binginze kugira ngo bagaruke, ntibumve kandi ntibategu Uwiteka amatwi. Kandi nibatege Uwiteka amatwi, ni ku Uwiteka avuga. Basogokuruza banyu bari he kugira ngo mwumve ko tutagomba kugera ikirenge mu cyabo? Reka twibaze iki kibazo, mbese abo bantu Uwiteka yinginze agakoresha abahanuzi be ndetse na ubwe akivugira bakanga, mbese nshuti zanjye baba bafite umugisha? None se uruhande rwabo turumva bahisemo ari rwiza ku buryo twakumva natwe twarutsimbararaho? Imana iratubaza iti, basogokuruza banyu bari he? Mbese abahanuzi bahoraho iteka? Amagambo yanjye n'amategeko yanjye nategetse abagaragu banjye n'abahanuzi, aho ntibyasohoye kuri basogokuruza? Kubera ko tutifuza ko hari umuntu wazagerwaho n'umujinya w'Imana. Murabizi yuko mu gihe cyo guhanwa abashumba Gito bazakubitwa inshuro 10.
niko byanditse mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze kuri page 220 bazakubitwa inshuro 10 uko abo bayoboraga bazaba bakubiswe kuko tutifuza ko amagambo y'abahanuzi yasohora turakurarika kugira ngo uyu munsi uhindukirire Uwiteka kandi ibyo waba warakoze byose biramaze uburyo bwose ibintu byaba byarangijwe biramaze imana yacu izi imiterere yacu turi abanyabyaha cyane kandi Yesu niwe wabasha kudukiza icyaha akaduha ubuntu bwe reka ndari ku muntu wese twabanye muri riteraniro kugira ngo yemere icyaha cye kugira ngo acyaturire imana uko kingana kugira ngo ahagarikire ahantu yarageze maze ahindure icyerekezo imana iha umuntu wese umugisha kandi imuha imyumvire myiza kugira ngo ye kumva ko hari umuntu runaka bahanganye barimo barwana ko kandi nakwiriye kurwana mu buryo bukomeye ngo amuneshe reka yumve ko imana ari imurareka kandi amenye yuko atarwanya imana ngo ayitsinde ahubwo ikintu kimwe cy'ubutwari cya kigabo yakora nuko yayiyegurira kugira ngo imugirire neza reka mu buryo bwo gusoza iki cyigisho dushimira imana ko yatuyoboye kandi tuyisaba umugisha kugira ngo umuntu wese abashe kuyihindura ndukirira reka duhombeka amaso yacu maze dusenge mana yacu dukunda mugaba amahanga gitare kisungwa n'abantu bose turagushimye ko natwe waduhaye amahirwe yo kukwisunga turagushimye yuko ibyaha byacu bidashobora kuba intandaro yo kurimbuka kwacu igihe cyose twabyemera tukabyatura kandi tukabyihana isezerano ryawe rivuga yuko watubabarira utubwiye muri uyu mwanya ngo nubwo hashize igihe kirekire nubu ni mungarukire ndabakira uturinde yuko twebwe ubwacu twakwibera intandaro yo kurimbuka kandi uturinde ko twahagurukira kurwanya ijambo ryawe tugira ngo turarwana n'umuntu ahubwo umuntu wese umushoboze kwemera ibyaha bye uko bingana imbere y'Imana nubwo byaba bitukura tukutuku ku rwego bisa n'umuhemba imana yacu izabihindura umweru bise na sheregi kandi izabijugunya kure kurenza uko ahizuba rirasira hitaruye aho rirengera turagusabye ngo duhe imyumvire myiza kandi kwerezo ry'uru rugendo tuzabone ingororano zo guhamagarwa kwacu maze tukaba twaritabye tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu amena